zikomeye cyane kandi dukunda kuganiraho kandi dukunda kwibazaho. Gusa kuri iyi ngingo nkuko ndi bubasomere iki gitekerezo cy'umuturage cyangwa se ikibazo yatubajije, ariko nawe akaza kugira hari kuri gisubizo mu nyandiko ndende turi bubasomera ahangaha, cyane cyane kuri iki Amerika. U Rwanda rushobora gufata icyemezo cyo kuhambiriza abanyamerika cyangwa se byaba bica amarenga nkuko rwahambirije Abafaransa? Birashoboka. Nicyo kibazo ahangaha turi kwibaza, cyangwa se niba biri mu nzira, byose turabibona muri iki kiganiro. Hano rero umunyarwanda yambajije ikibazo gikomeye cyane ariko ahanini ku ngingo ntajya nkunda kuganiraho cyane, narabibabwiye, nuko nyine wamugira ngo mutugerageze. Umunyarwanda yambajije ikibazo gikomeye cyane, ariko nyine ntabwo wambaza, ni nkuko nagiye mbibabwira ngo nkuburire igisubizo. Hari aho wenda turi buze kubona igisubizo turi buze kukireba mu nda y'ingoma icyo babivugaho kuri iki gisubizo cyawe. Ni ikibazo kigendanye no gupfobya cyangwa se guhakana jenoside. Umunyarwanda turaza kumva neza iki kibazo yambajije, nuko turi buze kugerageza gushaka uburyo tugisubiza. Bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda, turaza kureba neza, ariko hano turibaza kwibana nanone mu bisubizo turi burebe ni ku mubano w'u Rwanda hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu, nuko byagiye bigenda, na hanini ku Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Kuri ibi bintu turi buze kubirebamo, wenda ushobora kuza kubona igisubizo. Nuko rero bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda, twongere tubasuhuze mwese aho muri hose. Abari mu Rwanda tubasuhuze kandi twishimire uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu. Ari abari mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyaruguru ndetse no mu majyepfo no mu mujyi wa Kigali, uko mugenda mutwandikira ubuvugizi. Tumerewe nabi mu mpamvu izi n'izi, turi guhohoterwa mu mpamvu izi n'izi. Ndabwira nti mukomere kandi nta kidashira bizashira. Nuko rero hirya no hino byo turi kuhabona ibibazo bigenda biza, haba abaturage duhamagara, haba ku maradiyo, wenda tuzagenda tubibonaho no kubitangazamakuru, ariko tuba tubikurikira. Ariko mu by'ukuri nongere nibutse mu Rwanda muri ibi bihe tunagarukaho, dukomeze twihangane kandi dusaba Imana. Nicyo nsaba Imana ku banyarwanda, njye ndi kuvuga ku banyarwanda, gusaba Imana kugira ngo tube umwe. Imana burya niyo ishobora byose, niyo ihuza abantu, niyo ihuza ibintu, niyo irema imitima, niyo igira gute igahangana n'umwanzi usenya imitima, usenya umubano hagati y'abantu ubwabo. Nuko rero twiringira Imana kandi tuyipfukame tuyisenga, ariko tunayisenge tunakora kwa kwiyubaka rero kube no gusaba kubakwa n'Imana nyabyo. Bakunzi bacu rero, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza, Nyarwanda yarambajije ati se mwizerwa, haratubwiye ati ingingo ntawe ugomba kuyiganiraho, ni ingingo ugendanye na jenoside. Ariko iki kibazo ni ikibazo cyoroshye ku buryo wadufasha kucyumva, ati kuko ntabwo tucyumva. Yagiye ati urabizi neza ko mu Rwanda abantu benshi bafungirwa ingengabitekerezo, guhakana no gupfobya jenoside, ndetse n'abanyarwanda bagerageje kugirana ubucuti cyangwa se kubana cyangwa se no kuvugana n'abantu cyane cyane bita ibigarasha, bavuga ngo bapfobya bakanahakana jenoside, nabo bakabirukankaho ndetse abenshi bakanabizira. Ariko nk'umunyapolitike cyangwa se umuntu ukunda gukurikirana, watubwira impamvu leta y'u Rwanda ikomeza kuba umufatanyabikorwa n'ibihugu bihakana bikanapfobya jenoside ku mugaragaro,
icyo kintu wakidusobanurira gute? Naguha nk'urugero rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku nyito ya jenoside, uko yo ihita kwitemera jenoside yakorewe Abatutsi, ariko ugasanga u Rwanda ndetse na Amerika ishimangira ko u Rwanda ari umufatanyabikorwa wabyo. Ni kubera iki ubutegetsi bw'u Rwanda bugira ari abafatanyabikorwa n'igihugu kihakana amateka y'u Rwanda? Murabizi neza ko hari abantu benshi bafunze kubera ibyo bintu, ba Karasira, Idamange n'abandi. None mwe mwadufasha gute kuri ibyo bintu kugira ngo tubyumve? Banyarwanda rero, banyarwandakazi, njya mbabwira ni ingingo ntabwo nkunda kuyibonera ubusobanuro ngewe, kubera ko ntabwo bikunda kuza hanini muri sije yanjye. Nagira ngo mbabwire yuko kuri iki kintu wenda hari igihe kiba kije nka gutya kugira ngo na leta ibone uko wenda ibisobanura abanyarwanda, kuko nabo baba bakeneye wenda ubwo busobanuro. Kuko mubona mvuga ari njye, wenda mwavuze muti tumunyuzemo igitekerezo cyacu tubyumve neza. Kuko uyu munyarwanda uko yandika ubutumwa bwe atwandikira, wenda tuzanabaha n'uruhare, uzajya ushaka ariko mujye munagerageza mutangaze n'ijwi ryanyu, muzeho ko babumve, nko guhagarara kutwandikira gusa. Ariko kuri iki kintu navuga, ngira ngo ku ruhande rw'Ubufaransa n'u Rwanda, ngira ngo hagati y'u Rwanda n'Ubufaransa, ngira ngo ibyo bintu bigeze kubipfa cyane, ndetse n'umubano. Hari byinshi u Rwanda rwashinje Ubufaransa bigendanye n'ibyo ngibyo, ariko u Rwanda ruza kugirana umubano n'Ubufaransa, bavuga ko Abafaransa basabye imbabazi bakageraho bikarangira. Icyo ntekereza wenda kuri iki kintu ni uko wenda muri diplomasi cyangwa se muri wa mubano w'u Rwanda, bitewe hano hari Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, hari inzego za leta zibishinzwe, za Minisiteri z'Ubumwe, hari inzego mbega z'ubutegetsi zihari. Ahanini ibingibi nibo baba bireba cyane. Nubwo iki kibazo kimbajije, ariko si icyanjye nyirizina, nuko ngiye uzi kimbajije, uzi ko wenda ndi bugitangaze nabo bakaba bacyumva. Bano rero si ukuvuga ko leta nayo itabireba, nayo ibibizi. Nayo ibibizi ko ibi bibazo bihari, koko ko nayo Amerika itabyemera. Ngira ngo na Amerika uko mubizi kuri iyi ngingo isa nayo iri muri kampanye, cyangwa se n'ibitabyemera, cyangwa se n'ibitabyemera ifite n'uburyo wenda ishobora no kubikangura n'abafatanyabikorwa bayo, mu kugira ngo wenda barebe niba bazemera iyo nyito yabo. Ariko icyo nzi nuko muri UN yo inyito yagize gute, inyito yemera, ariko Amerika ikaba ikiyopoza n'inyito ukurikije uko u Rwanda babyita, uko u Rwanda rubivuga. Ni ukuvuga ngo rero kuri iyi ngingo rero tugiye kugaruka twifashishe inyandiko iri hano mu Rwanda, ari nayo rero inyandiko mbona ikakaye ivuga iti ese twebwe twibaza tuti bitagenze bitya Amerika ifunze umutwe cyangwa se igaheza inguni ku iki kintu, byazagera ikamera nk'Ubufaransa nk'uko byagenze hagati y'u Rwanda n'Abafaransa, kuko Abafaransa bahambirije ku manywa y'ihangu babaha amasaha yo kuba bavuye mu Rwanda. Byaba biri guca amarenga y'uko Amerika igiye guhambirizwa nayo mu Rwanda, kubera ko Amerika tuvuga niba Amerika hari ibyaha bigenzwa ku Banyarwanda, ndetse bigaragara ko Abanyarwanda babikoze, ndetse ni ukuvuga ko uko Amerika ivuga ku byabaye mu Rwanda, Umunyarwanda bivuze, impamvu bamufunga nuko babanga ko mu Rwanda haba ikibazo wenda, cyangwa se byakurura umwuka mubi mu Rwanda, cyangwa se byakongeza bigatuma Abanyarwanda. None ku mbaraga z'Umunyarwanda muzi, iza Amerika zirenze NMF ku Munyarwanda wabikora. Ni ukuvuga ngo Amerika ikoze kampanye ku ibyo ngibyo, iramutse ifite iyo ngengabitekerezo ikayikora, ibibazo byakomeza bikaba ibibazo. None uburyo rero buriya icyo yibajije hari ntekereza hano ni uburyo leta y'u Rwanda cyangwa se abategetsi b'u Rwanda babyitwaramo, cyangwa se bari kubyitwaramo mu kugira ngo gahunda ya Amerika
cyangwa se y'u Rwanda iba ari itsindiye Amerika, niko mbitekereza. Noneho rero ahangaha nicyo navuze nti wenda ibi ngibi bishobora yuko u Rwanda rushobora kuba kugira imbaraga rugakanira Amerika nk'uko rwakaniye wenda Abafaransa. Aribyo nibajije nti byaba biri mu nzira yuko Abanyamerika bari bugufi kwirukanwa mu Rwanda kubera ibi ngibi byo gushaka gukurura amacakubiri cyangwa se gupfobya n'iki mu Rwanda kugira ngo bitagera mu Banyarwanda neza, u Rwanda ndetse rukanerekana n'izo mbaraga ku Banyarwanda yuko uwo ari we wese wagerageza icyo ngicyo nta jambo yaba afite, nta n'umubano yaba afitanye n'u Rwanda. Nicyo kintu ahangaha wenda umuntu yakwibaza muri rusange, cyangwa se nanjye nakwibaza. Buriya tuzabona igisubizo. Ese igisubizo dushobora kukibona muri iyi nyandiko? Ibyo ari byose inyandiko hari ikintu isobanura. Hano rero si ukuvuga ko u Rwanda rutabibona, kuko hano hari inyandiko ndende cyane. Ni inyandiko ndende ishobora gufata umwanya ariko utari muremure turi kuyisoma, ishobora kuba yabisa n'amarenga yuko mwendererere cyangwa se sinahereri cyangwa se igiki gatoya rwose ushobora gusanga wenda bashobora no kuba bavangura ntiwamenya. Ahari nkuko ubona za Burkina Faso byagenze, bati tugiye kwiyariya kwaba ngaba dufitanye umubano kugira ngo tugendere kwaba ntiwamenya. Basanga ejo bundi iri ambasade y'Abanyamerika mu Rwanda ugasanga bavuga ati kubera ko mutupfobereza amateka, kubera cyangwa mushaka gukurura bine mu Rwanda ngibi. Birashoboka cyane bishoboka. Akabazo ngiye nicyo ndi kwibaza noneho iyi saha, ntago cyo ndi kwibaza ariko nawe nkubaza. Ni ukuvuga ngo rero inyandiko ikomeza ivuga ati urwishe ya nkarura cyayirimo. Mu butumwa bwo kwibuka, Blinken yongeye gukoresha imvugo itera benshi kwibaza. Itera benshi kwibaza. Bakomeza bavuga ko politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bijyanye n'uruhare rwayo mu kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi yongeye kwibazwaho nyuma y'aho inzego z'ububanyi n'amahanga z'iki gihugu zanditse ubutumwa burimo ko mu bibukwa harimo n'abo mu yandi moko mu gihe Jenoside yabaye mu Rwanda bizwi mu buryo budashidikanywaho ko yakorewe Abatutsi. Ahangaha rero ukushyize akadomo ahangaha ku mategeko yo mu Rwanda, Amerika iba yagiye mu gupfobya. Sinzi niba amategeko yo mu Rwanda, wenda abanyamategeko baradufasha niba hari icyo kugira ngo tubashe gusubiza uriya muntu watubajije kuriya, niba hari icyo avuga ku gihugu gishobora gufata icyemezo nk'icyo ngicyo cyangwa gishobora gupfobya Jenoside. Nicyo niho ahangaha turibaza. Noneho rero akakomeza avuga ko Amerika nicyo gihugu cyonyine kinangiye kikanga guhindura imvugo yacyo kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihe yemejwe n'umuryango w'abibumbye ndetse n'izindi nzego zitandukanye. Ahangaha rero niho hahandi wenda wa muntu ashoboye kubaza ati Amerika yakomeje kuba umufatanyabikorwa n'u Rwanda, ariko wa muntu nawe mwibutse ko politiki noneho cyagumye ku murongo ku mvugo yo gupfobya Jenoside, yo kuvuga ngo hibukwe bose ibintu bitesha agaciro urupfu rw'agashinyaguro Abatutsi bishwe bazizwa uko bavutse nyuma y'igihe bahigwa kandi bameneshwa. Nibyo nakubwiraga nti igisubizo uraza kugikura mu nda y'ingoma. Wowe wambajije iki ngiki ngira ngo hano turi kugenda twumvamo ibisubizo, ntago ari wowe wagitekerezaga wenyine ngo wumve ko bo batabitekereza, ariko nabo barabitekereza. Ahubwo nibyo twibajije tuti noneho ibyo bintu bizakemuka bite, nkuko nawe wabyibajije uti bizakemuka bite, nanjye natwe turabyibaza iyo tubonye nk'uko ibintu bimeze mu gihe mu Rwanda mu Rwanda bo hari amategeko ahana Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga. Buri umunyamahanga kuko na Peter Irinda yaraje, muribuka ko Peter Irinda nuko habaye imbaraga za Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakamujyana, ariko Peter Irinda yageze mu buroko yambara amapingu pe aranaburana kugeza ubwo habaye imbaraga za Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo baramujyana, ariko yari yagezemo. No kuvuga ko umunyamahanga buriya nawe buri itegeko ushobore kuba hari ageze mu Rwanda ryamucakira. Ibyo rero Amerika ikora, ibyo Amerika ikora ibikora ku Rwanda gusa, ntijye ibikora ku bihugu ku bindi bihugu byabayemo Jenoside. Ahangaha bavuga yuko u Rwanda hari ahangaha ndi kubona iyi nyandiko isa nayo iri kwerekana yuko
ibikora ku gihugu cy'u Rwanda cyonyine, ariko ibindi bihugu byabayemo jenoside ntabwo ijya ibikoraho. Ni ukuvuga ko Amerika iyo pozisiyo yayifashe ku Rwanda, tutamenya impamvu yayifashe ku Rwanda, ariko hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'u Rwanda nk'umufatanyabikorwa, abategetsi b'u Rwanda, ibyo ngibyo abaturage bitewe n'urwego tuba turimo, tuba turi hasi cyane duciriritse, tuba tubona ibiri gukinwa gusa tutamenya ngo bimeze gutya. Kuko hano iyi nyandiko iraza yivugira ko Amerika ipfobya jenoside. Amerika ipfobya jenoside yakorewe Abatutsi, niko iyi nyandiko izi bivuga. Ku rundi ruhande tukumva Amerika, burya igihugu kibigifatanya bikorwa n'ikindi, igihe ambasade zirakora ubugenderanirane, ubuhahirane, ndetse baranumvikanye kugeza ubwo Rusesabagina waregwaga ibyaha hano mu Rwanda, ndetse nawe bigezeho arekuwe igihano kitararangira uko babivuga, nawe aragenda. Ni ukuvuga ngo rero ibyo ari byo byose turacyakomeza turebe. Urugero, muri jenoside yakorewe Abayahudi hagati y'1940 n'1945, mu bishwe harimo n'abantu bo mu yandi moko n'amatsinda y'imibereho anyuranye nk'abafite ubumuga n'andi. Gusa iyo bari kwibuka iyo jenoside yakorewe Abayahudi ntabwo bajya bongeraho ngo n'abandi bose bazize kutifatanya n'abanazi mu kwica Abayahudi. Iyi mvugo ntiyemewe kuko ipfobya jenoside ivugwa. Umva rero ko niba amategeko y'aho handi ari uko nguko ameze, Amerika kandi ikabiyemera, yagera ku ruhande rw'u Rwanda, urumva ko nyine point d'interrogation yo irimo, akabazo urumva ko karimo niyo cyo kwibaza Amerika impamvu sindayimenya, nanjye sinyizi wenda niba turi bubone igisubizo hano simbizi. Hagati aho Abayahudi bishwe muri jenoside yabakorewe babarirwa muri miliyoni 6, mu gihe abo mu yandi moko cyangwa andi matsinda nk'abatinganyi n'abari bafite ubumuga n'abandi batarondowe muri iyi nkuru bose babarirwa muri miliyoni 5. Ni ukuvuga ko umubare wabo wenda kungana n'uw'Abayahudi bishwe. Aha rero niho benshi bahera bibaza ukuntu Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeza gukoresha imvugo yo kuyobya uburari no gupfobya iyo bigeze kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Hano baravuga yuko Abayahudi bishwe bari miliyoni 6, abo mu yandi moko ari abatenganye, ibimuga n'ibindi bikagera hafi miliyoni 5. Bakavuga bati n'ubundi bageranyije barajya kunganya, ariko abo mu yandi moko ntago babagereranye nabo ngabo, barakomeza bakavuga jenoside yakorewe Abayahudi. Ni imbaraga z'Abayahudi bafite, no mu bana Abayahudi bafite nyine Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ni ibicyanga niho naho nabano bakomeza bibazaho. Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero ushinzwe ububanyi n'amahanga ishami rya Afurika, Mary Catherine Mori Pe, mu ijambo yageneye Abanyarwanda baba muri Amerika, yakoresheje imvugo zipfobya jenoside yakorewe Abatutsi. Yagize ati, kuri uyu munsi turibuka ubuzima bw'abantu bapfuye mu minsi 100 baguye mu rugomo ndengakamere, ngo mu rugomo ndengakamere. Turibuka ibihumbi by'Abatutsi babiguyemo, abagabo, abagore, abana bose bibasiwe n'abicanyi kubera ubwoko bwabo. Turibuka kandi Abahutu, Abatwa n'abandi bose bishwe kubera kutavuga rumwe n'ubutegetsi bw'abajenosideri. Twifatanyije n'abarokotse banyuze mu biteye ubwoba, kandi turacyunamiye ababo babuze ababo babuze bakibakunze. Si Moripe wenyine, kuko na benshi mu bayobozi ba Amerika niyo mvugo bakoresha. Bakomeza bavuga ko iyi mvugo ishinyagura yayiherekeresheje kuvuga ko batazihanganira uwo ari we wese upfobya agahakana jenoside yakorewe Abatutsi cyangwa se akagabanya imibare y'abayiguyemo. Nyamara nibyo we yakoze, arenzaho no kuvuga jenoside zirenze imwe. Ibingibi byo mu Rwanda rwose, itegeko ryo mu Rwanda, wibeshye na ukanyerera gatoya, n'ubu turi kuvuga ikiganiro wibeshye ukanyereraho gatoya, ibyo byo rwose
amategeko ni uguhita guhambira ako kanya. Noneho ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Matilde Mukantabana mu butumwa yahaye iki kinyamakuru turi gukesha iyi nkuru, ni ikinyamakuru Igihe, yavuze ko inshingano za mbere abantu bafite ari ukuvuga ukuri kw'ibyabaye muri 1994. Ati inshingano za mbere ni ukuvuga tudaca ku ruhande ibyabaye muri 1994 kandi tukarwanya abashaka gupfobya no gukoresha aya mateka. Tugomba kubikora ku bw'abapfuye no ku bw'abarokotse kandi no ku nyungu z'igisekuru kizaza kitaravuka. Ati inshingano za mbere ni ukuvuga tudaca ku ruhande. Noneho rero Mukantabana yavuze ko jenoside yakorewe abatutsi ari amahano yagwiriye i Rwanda, ariko ko itapfuye kubaho gusa mu buryo bumeze nk'impanuka, kuko ari umugambi wateguwe mu myaka myinshi mbere ya tariki 7 Mata 1994. Mu mwaka w'2021 Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Dr Vincent Biruta yashyize ubutumwa kuri Twitter asubiza abakoresha izi mvugo nubwo ateruye ngo abavuge mu izina. Ababwira ko aho kurwana no gushaka izina nyakuri ryo kwita jenoside yakorewe abatutsi byaba byiza kutagira ubutumwa bohereza. Noneho uru ni urundi rugero rw'uburyo Amerika itwaramo ibintu, ugasanga igenda irushaho kwiyangiriza isura hirya no hino ku isi kubera ibisa no kwanduranya. Aho usanga imibanire yayo na byinshi mu bihugu ihora izamo za gatebe gatoki ziturutse ku mpamvu zinyuranye. Izi mpamvu ahenshi zishingira ku kuba Amerika yiyumva nk'umupolisi w'isi, bityo ibihugu byose ikabibona nk'ibiri munsi y'ibirenge byayo. Ngira ngo wa wundi wambajije ikibazo kugeza ahangaha hari akantu ahise abonamo aka gasubizo iyi paragraphe dusomye. Izi mpamvu ahenshi zishingira ku kuba Amerika yumva nk'umupolisi w'isi, bityo ibihugu byose ikabibona nk'ibiri munsi y'ibirenge byayo. Nuvuga ko Amerika nyine iyo kubera ni puissance ikora uko ishaka. Iyo yifatiye umuntu iraza mpaka igushyizeho igitutu mpaka imujyanye. Isinzi rero nayo kw'iyi ngingo izakomeza igashyiraho imbaraga cyangwa se bikagenda bite. Ni ukuvuga ngo ahangaha kuri iyi ngingo niba Amerika ihagaze k'uyu murongo n'u Rwanda ruhagaze k'uyu murongo, sinzi buriya uko bizagenda nyuma. Aho buriya bizaterwa kugira ngo Amerika izabyumve. Uretse ko niba UN yarabyemeye, sinzi ukuntu nyuma wenda bizahinduka kundi niba Amerika izakora kampanye bigahinduka, niba bizagenda bite, ariko byose mu by'ukuri bizaterwa burya ahanini niba u Rwanda buriya uburyo ruzabyumvisha Amerika kugira ngo nayo ibyemere. Hagati aho sinzi uko bizagenda, niba Amerika izabyumvisha u Rwanda cyangwa u Rwanda ruzabyumvisha Amerika. Buriya byose bizakomeza bitewe n'iki na politike z'ibihugu byose, bitewe n'uko bizagenda. Ariko hano ngira ngo umwe wabaje ati kubera icyo u Rwanda rudafatira icyemezo Amerika nk'uko abafaransa byagenze. Ariko ahangaha baratubwira ku iyi paragraphe yuko Amerika yumva nk'umupolisi w'isi, mu gihe Ubufaransa butiyumva nk'umupolisi w'isi. Amerika ni ikomeye, niko yiyumva. Noneho rero ubwo rero bagakomeza bavuga ko ubwo yatangizaga icyunamo cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, Perezida Kagame yaburiye abashaka guhunga amateka y'ibyabaye bagoreka ukuri. Ati ntabwo wakwihisha ngo wihishe ukuri kwabaye mu mateka yacu. Yewe nabo bafata igihe bakavuga ibyo bashatse nibavuge, ahari hari ni icyo bizabafasha kugeraho, ariko ukuri nuko badashobora kugira aho bihisha ukuri kw'ibyabayeho. Umukuru w'igihugu rero yakomeje agira ati bamwe mu bagerageza kugoreka ibyabaye mu mateka yacu nta soni bagira, ariko dufite ubuzima tubaho kandi nta muntu n'umwe uzadufatira icyemezo cy'uko tubaho ubuzima bwacu.
dufite imbaraga nyinshi tuvoma muri aya mateka zitubwira ziti ntimukwiriye na rimwe kwemerera uwo ari we wese kubabwira uko mukwiriye kubaho ubuzima bwanyu. Bakomeza bavuga yuko umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Antony Blinken mu butumwa bwe yavuze ko igihugu cye, hano rero bakomeza bavuga ko ubwo aheruka mu Rwanda mu ruzinduko mwaka wa 2023 yabajijwe impamvu igihugu cye kinangiye mu kwemera inyito ya jenoside yabaye mu Rwanda, nyamara bakerekana ko bifatanyije narwo mu mahano yarugwiriye. Turi mu nda y'ingoma turi gusoma hano rero. Ukurikije ikibazo Blinken yabajijwe n'icyo yasubije birahabanye cyane, kuko impamvu yuko kwinangira ntacyo yabikomojeho. Yagize ati ku bijyanye no kwemera jenoside n'amahano yakozwe, aho duhagaze harazwi. Ndaza kugira umwanya wo gusura urwibutso mu kanya mu rwego rwo gukomeza kumva ububabare benshi banyuzemo. Tuzakomeza gukorana muri Loni hagamijwe kugera ku nyito iyo ari yo yose iboneye y'amateka, ari nako dukora ibishoboka byose kugira ngo ayo mateka atazigera asubira. Kuko akuvuga hano yuko ngo bazakomeza kugerageza gukorana na Loni. Twibuke ko Loni yo yemera jenoside yakorewe Abatutsi, ariko Amerika hano bakavuga yuko yo icinangiye kw'iyo nyito. Niba Amerika rero izakomeza gukorana na Loni kugira ngo ko bahindura inyito, simbizi. Wenda nicyo wasanga Amerika iri kugerageza dukurikije ibyo turi gusoma ahangaha. Ukazasanga ejo bundi wenda Loni ihinduye inyito kubera Amerika bitewe cyangwa se n'imbaraga za Amerika, ugasanga byizwe ko Amerika wenda byita uko ibivuga, simbizi. Wenda birashoboka bitewe n'imbaraga za Amerika cyangwa se bitewe n'uburyo yakonvenka ibyo bihugu kuko n'ubundi, ariko sindamenya niba ONU ijya yivuguruza ku byemezo yafashe cyangwa se niba bitewe n'umunyamuryango urimo, bitewe n'imbaraga ishobora guhindura bigahinduka ukundi. Ntawamenya politike, burya politike iba iteye ubwoba gusa. Ariko ikigaragara Antony Blinken ashimangira cyangwa asavugaho nuko bakigerageza kuvugana na ONU kugira, haravuga ngo tuzakomeza gukorana muri ONU hagamijwe kugera ku nyito iyo ari yo yose iboneye y'amateka, ari nako dukora ibishoboka byose kugira ngo ayo mateka atazigera asubira. Ni ukuvuga ko kuri Amerika ugereranyije ibyo bavuga ubu ngubu bo baravuga bati tuzagerageza gushaka inyito iboneye. Wenda baravuga bati iyo nyito ntabwo twebwe turayumva cyangwa ntituyumva cyangwa ntitubona itaboneye, ariko tuzagerageza gushakisha inyito nyayo. Niba inyito rero izagera igahinduka simbizi. Twibuke ko kigeze iyi saha amategeko yo mu Rwanda ku nyito, kugorama, kugabanya imibare cyangwa se ibindi, ibyo byose bigwa mu itegeko ryo gupfobya jenoside kandi abantu bakabihanirwa mu isaha ku mategeko yo mu Rwanda. Noneho rero abanyarwanda bakoresha imbuga nkoranyambaga bibukije Amerika ko ibikorwa byayo byo gupfobya birambiranye. Hano rero jenoside, twibuke yuko jenoside yemerwa n'umuryango w'abibumbye. Ntago tubizi rero niba Amerika izakonvenka umuryango w'abibumbye bikavuta muhindurire nyito kubera ko tubishaka gutya, bitewe nuko y'umurongo wayo cyangwa bitewe nuko byumva. Tutegereze tuzareba, wenda bajye banadusobanura ababizi cyangwa se abafite amakuru menshi kuri ibi ngibi, niba ko icyemezo cyafashwe kijya gishobora guhinduka bitewe n'impamvu runaka. None umunyamabanga mukuru w'ishyirahamwe ry'uturere n'umujyi wa Kigali Rariga Ladislas Ngendahimana yagize ati biteye urujijo, uyu munsi twese twibuka jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, nta mpamvu yo kurushywa no gushakisha inyito ikwiye. Abo bishwe kubera ibitekerezo bya politike bazibukwa ku wa 13 Mata.
uyu munsi ni umwihariko w'abazize jenoside yakorewe abatutsi. Uwitwa rero Kayumba Bertrand we yahise yifashisha amagambo akomeye yanditswe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Dr Vincent Biruta ati kandi abo barwana no gushakisha inyito ya jenoside yakorewe abatutsi byaba byiza nta butumwa batwoherereje uyu munsi. Tuzakomeza kumera neza nk'uko twahoze tumeze neza. Naho uwitwa Hugo we yamubajije icyo agamije n'uwo yifuza gushimisha atoneka abanyarwanda ku munsi nk'uyu. Naho ati wongeye wacishe munyarwanda munyamabanga, kuki ushakisha ibisobanuro byinshi? Ninde uri kugerageza gushimisha? Ariko ni ryari muzahagarara mu mateka? Muzahagarara ku mateka y'ukuri. Iyo niyo mpamvu isi yose iri kwishimira kubabona murimbuka. Hano rero tarashyira ifoto ya Anthony Blinken yasuye urwibutso rwa jenoside rwa Gisozi asobanurirwa uburyo abatutsi bishwe bazizwa uko bavutse, ariko yanze kuva ku izima ngo ahindure imvugo. Ni ifoto iri ahangaha n'ayo magambo yanditse munsi y'ifoto ku kinyamakuru Igihe cyo ku itariki 8 z'ukwa 4 2023 saa 3:52. Ni ukuvuga ko rero umwe wa twatangiye abaza ikibazo yibaza, si ukibaza gusa n'abandi barabyibaza, ariko ku bigendanye burya n'ubanye n'amahanga cyangwa se ibihugu hagati y'ibihugu n'ibindi, burya ngewe ukuntu mba mbibona biba bitandukanye n'umuntu comme un individu, umuntu ku giti cye yampurese umuturage w'igihugu. Mu gihugu kiba gifite amategeko yacyo burya kiba kigenderaho, noneho kikanagira nuko ayo mategeko kigenderaho noneho hari n'uburyo jenoside yemejwe muri UN. Muroni yemejwe mu kwemezwa mu banyamuryango ba UN. Burya muri UN ukuntu bigenda hano baragenda bagatora. Iyo batoye rero umwanzuro ni utowe 90% cyangwa 80% cyangwa 51% wenda n'urugero. Bakonta icyo bita principe de la majorité. Nkuko wenda mu Rwanda dushobora kuvuga tuti Perezida wa Repubulika agomba kuba yagize 50%. Uwagize 49% uwo ngo yatsinzwe. Ubwo rero muri UN buriya niko batora. Amerika wenda wasanga baratoye igihe batora umwanzuro watorwa, Amerika igasigara n'ibitari hari, wenda nta wamenya. Nabyo wenda iki kintu ntago byo natwe ntago cyuriya yibazaga n'abandi benshi bakunda kwibaza iki kintu. Ahubwo icyo nanone yakomeje kwibaza, cyangwa se n'umuntu wese wibaza, ku Bafaransa byababayeho kubera kugumya kutuvogera no kudusuzugura, habaho imyigaragambyo, Abafaransa barirukanwa. Amerika yo buriya bizageraho nayo yirukanwe, cyangwa se byabica amarenga kugira ngo nayo ibashe ijye ku murongo, ibone kugaruka ipfukamiye u Rwanda. Ariko hari ikintu twabonyemo hano, hari paragraphe twabonyemo ivuga ngo Amerika kubera yitwara nk'umusirikare w'isi, ibyo yatekereje bibuko nguko, uko ibishaka bibuko nguko. None se niba Amerika uko ibishaka bibuko nguko, buriya amaherezo azaba yahe? U Rwanda ruzarumagihwa bigende bite? Ariko mu gihe uyu munsi niba Amerika utuvuge wenda iri mu iyo kampa kuri iyi saha, ikigaragara kuri iyi saha turimo nta kirakora wenda kugira ngo ihindure imvugo ukurikije uko umuryango w'abibumbye wenda uko umuryango w'abibumbye ubyemeza. Ni ukuvuga ngo imvugo ihindutse mu muryango w'abibumbye, kuko n'u Rwanda ndumva niba ntibeshye, ayo ningiraho nibeshye ngira ngo muze kunkosora. Mu Rwanda byatangiye ubundi jenoside byatangiye tugitangira muri 1994, hari uburyo ibyabaye byitwaga, bigenda bihindura inyito kugeza ubwo umuryango w'abibumbye yemeje inyito. No mu Rwanda bati mvu inyito iyi n'iyi. Sinzi niba jenoside kugira ngo yemerwe n'inyito yayo n'icyemerewe ni jenoside gutya, ni umuryango w'abibumbye ubihagararaho. Buriya rero mu gihe umuryango w'abibumbye utarabihindura, nyine ubwo ngubwo nuko nguko bikimeze. Niko ngewe mbyumva, niko bibona mu gihe utarabihindura. Amerika rero niba itarabasha buriya gukomveka, cyangwa se niba biri mu bitekerezo byayo, cyangwa se niba iri muri lobbying mu
bafatanyabikorwa bayo nta kibazo ati iyi nama niterana tuzahindura imvugo inyiti iyi n'iyi n'iyi bizagenda gutya. Sadepa muri Amerika ntiwamenya gahunda zayo cyangwa se igihe bizabera, ariko mu gihe ikirimo uwo murongo cyangwa se itaragera ku icyo ngicyo, ubu turacyari kugendera ku ibyo ngibyo no kuri ya mategeko ayo ngayo ko bimeze. Ariko u Rwanda aribyo wa wundi yibajije cyane ati umunyarwanda uramutse unyuranyije n'itegeko kandi utanafite n'imbaraga, ari umuturage wari gusangira inzoga hariya arabihanirwa. Bavuga ko impamvu yo kubihanirwa hanini haba ari no kugira ngo adakomeza gukongeza iyo ngengabitekerezo mu bandi. Ariko Amerika nka puissance ifite n'izo mbaraga irakomeza yikongeza ku isi hose, ndetse ku isi hose n'abanyarwanda benshi niyo ifite influence nini kurusha umunyarwanda mutoya ijwi rye ritanarenga n'ibirometero. Noneho Amerika bizagenda bite mu gihe gikomeje ibyo ngibyo? Aho ngaho niho ikibazo yibajije. Ubwo rero iki kibazo reka mbabwire nti nta gisubizo mfite. Icyo nibajije nanjye niba bazagera bakirukana Miraho kugira bayerekane yuko twihagazeho nta ugomba kutuvogera, simbizi. Ikibazo ubwo ngubwo kiri hejuru handi mu bushorishori bagena ibyacu, bagena iby'abaturage. Nuko rero reka twiganire ku musozo, bakunzi bacu, bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda. Twagira ngo ababa batubajije tubanyuze mu iyo nzira, tubereke tuti igisubizo dushobora kubona mushobora kugikura ahangaha namwe mukiyumvisha. Ariko inyandiko hari byinshi isobanuye, si ukuvuga ko leta itabibona, ahubwo nuko ari abo bavuga bati Amerika yigerageza kwitwara nk'umusirikare w'iki, ariko nabo buriya hari uburyo nabo bashobora kwitwara nk'umusirikare w'igihugu cyabo hari kugira ngo barinde habeho kurinda. Ni ukuvuga ngo rero reka turebe u Rwanda na Amerika amaherezo uko bizagenda. Ariko ngira ngo uburyo uko ibihe bihora bisimbura n'iteka, hari n'ibindi, uko bigenda biza niko hari n'ibindi bigenda biza. Tuzareba amateka icyo duhishiye kuri ibi bintu. Twese ubu turacyari mu bihe turimo. Imana ibarinde rero kandi ikomeze ifashe kandi nafate mu mugongo buri wese, kandi muri rusange ikomeze ibane n'abanyarwanda muri ibi bihe, mu bibazo abanyarwanda turimo, kandi ikomeze irinde umunyarwanda ahari ku isi hose, kugira ngo nyuma y'ibihe turimo, nyuma y'ibibazo abantu barimo, ari ibyo urwana byo mu mutima, ari ibyo urwana byo mu bitekerezo, ibitekerezo bibi, kugira ngo ibitekerezo bibi bizaranduke. Nibimara kuranduka, twese abanyarwanda twibakira igihugu, twese nta umwe tuvuyemo, nta uduhemutsemo, twese tubanye amahoro, dufatanye kwa kunda agatoki ko kandi turebana akana ko mu jisho. Nuko rero mukomere kandi mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byacu. Ni Mwizerwa Silva, Perezida Peace Mbera kuri Kigali mu Rwanda. Ikiganiro nakagaruka. Ciao.